ibihe byiza kuri udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi ni iby'agaciro, komeza uzajya udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru azajya abagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi hose. Inkunga ikomeye twebwe tugusaba nimwe gusa, kora subscribe ukandi no kukazogera kugira ngo buri nkuru yose izajya kuri YouTube channel yacu yitwa Kigali Tube uzajya ibona mu bambere 5 kuri 5. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Reka rero nizere ko umeze neza cyane. Nyabona mu gihe cyose uzajya umeze neza, uzajya ufata mwanya wawe ushima Imana, kuko hari abantu hano hanze bakomerewe, ubuzima bwabo buri mu kangaratete, ubuzima bwabo butamerewe neza. Rero nujya ugira amahirwe wo kumva umeze neza, wariye, ufite ibikenerwa, ubuzima bwawe nyine ntabwo buri mu kaga, uriho, uzajya ufata umwanya ushima Imana. Niba wemera Imana, uzajya ufata umwanya ushima Imana, kuko hanze aha hari ibibazo byinshi bikomereye abantu bagiye batandukanye benshi. Mu by'ukuri ibibazo byabo babiburiye ibisubizo. Rero mu gihe cyose wowe uzajya wumva umeze neza, uzajye ufata umwanya ushima Imana. Ngayo nguko rero inkuru y'uno munsi ngira ngo mwatangiye mubibona, nyine ni inkuru y'umwana wo mu karere ka Bugesera, ubona nyine ko afite ikibazo kimukomereye cyane, ndetse siwe gusa n'umuryango muri rusange bafite umwana urwaye gutyo. Muri kubibona nyine urabona ko inda ye yabaye nini cyane, bakagira n'ikindi kibazo cy'ubukene, muri make babuze uburyo bamuvuza, ndetse bakagira n'ikindi kibazo cy'uko uwo mwana yarwaye bari mu cyiciro cya 3 ku buryo nta bufasha na buke babahaye. Murumva ko ni ibibazo byinshi cyane bibakomereye, ari nabyo tugiye kwinjiramo nkababwira uburyo byagenze kugira ngo umwana abe ameze gutyo aka kanya, ndetse n'icyatumye atabona ubuvuzi kugira ngo byibura akire, kuko icyo kibazo afite cyatangiye amaze iminsi 2 avutse. N'umwana wavutse mu mwaka wa 2017 kugeza ubu ngubu nyine afite imyaka 4. Amazina yitwa Nsengiyaremye. Avuka mu muryango w'abana 5. Umukuru afite imyaka 18, yiga mu wa 2 segonderi, n'abandi bose nyine bariga nk'ibirumvikana. Nubwo biba bitoroheye umuryango kubitaho mu buryo bujyanye n'amasomo, kubagurira amakaye, kubagurira ibikenerwa byose kugira ngo bajye ku ishuri nk'uniforme, kugira ngo barye, urumva ko ni ibintu bibagoye cyane. Kandi mu by'ukuri uno muryango nk'uko muri kubibona, ubushobozi cyangwa se amikoro y'amafaranga nayo bafite. Bajya gutangira kuvuza uyu mwana, nubwo yenda kibazo cye ntakinjiramo neza, urabona aho hantu bari hari ikibanza byari bifatanye, bafite uwo murima wonyine. Ikibanza rero byari bifatanye, basatuyemo baragurisha, nyamara ayo mafaranga ntacyo yabamariye. Bo bavuga ko banagurishije amatungo bari bafite yose, ariko biza kurangira byanze n'ubundi batabonye amafaranga yo kuvuza umwana ngo bigere naho akira. Amazina y'umubyeyi we cyangwa se y'umukuru w'umuryango, papa wabo yitwa Ntuzwenimana Claver, naho mama wabo yitwa Nyirahatangimana Yozefu. Bakaba batuye mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Rweru, akagari ka Kinambwe, mudugudu wa Mugi. Naho ngaho niho bakomoka, ni naho batuye. Ni ikibazo cy'umwana nyine nk'uko nabikubwiye, cyatangiye afite iminsi 2, amaze iminsi 2 avutse. Mama we witwa Nyirahatangimana Yozefu, nk'uko abitangaza, yamutwise nk'abandi bana, mubyara nk'abandi bana. Yamubyariye ku kigo nderabuzima cya Nzangwa, ubwo nyine birumvikana ni mu karere ka Bugesera, niho yabyariye uyu Nsengiyaremye, uyu mwana we nyine. Hanyuma mubyara nk'abandi bana, ariko nyuma baramusezerera. Nyuma y'iminsi 2 avutse, babona inda yatangiye kubyimba. Hanyuma bahita bamujyana nyine ku kigo nderabuzima cya Nzangwa n'ubundi aho bari bamubyariye. Babona nta kintu babikoraho, bamwohereza ku bitaro by'Inyamata, naho ahamara iminsi, nabo babona nta kintu babikoraho. Hanyuma bahita bamwohereza CHIK mu mujyi wa Kigali. Hanyuma baramuzana umwana, bamugeza CHIK, bahamara icyumweru n'iminsi irengaho, ariko kubera ibibazo by'amafaranga biza kurangira babasezereye. Icyo gihe ntabwo babasezereye kubera ikibazo cy'amafaranga, ahubwo nyine
bamwitayeho baravuga ngo nta kanseri yo mu nda afite, baramubwira ngo nagende asubire mu rugo kubera ko basanze mu nda nta kibazo cya kanseri afite. Baramubwira ngo nagende asubire mu rugo, noneho bamuhereza indi randevu nyuma y'amezi 2 ko azasubira CHK kugira ngo barebe uko uwo mwana ameze. Hanyuma hashize amezi 2, icyo gihe nyine ubwo barabasezereye CHK, barataha basubira mu Bugesera, mu murenge wa Rweru, akagari ka Kinambwe, umudugudu wa Mugina. Hanyuma muri CHK bari babahaye randevu y'amezi 2. Hashize amezi 2 biza kurangira ubushobozi bubaye ubwibura, birangira umwana batumusubije kwa muganga. Abaho ngaho abana n'umuryango we nyine nk'uko ubwabo babyivugira, kubera ko babuze amafaranga yo kumusubiza kwa muganga kugira ngo ubuzima bwe bukomeze kugenda neza nk'uko bo ubwabo babyitangariza. Batangiye kumuvuza icyo gihe nyine bagurishije ikibanza nk'uko nabikubwiye, bakase aho ngaho batuye, hanyuma bagurisha n'udutungo, ariko birangira ubuzima butabakundiye kugira ngo bakomeze kuvuza umwana wabo wavukanye ikibazo nk'icyo ngicyo. Mu bijyanye n'imirire birumvikana ko famiye nyine idafite amafaranga ahagije. Uyu mwana witwa Ananias Nsengiyaremye ari mu mutuku mu bijyanye n'imirire mibi. Urumva nubwo afite ikibazo cyo kuba inda ari nini, hiyongeyeho n'ikibazo cyo kugira imirire mibi. Nukuri uno muryango urakomerewe, muno muryango ntabwo worohewe, ari mu mutuku mu bijyanye n'imirire mibi. Niba yenda utabisobanukiwe, iyo umuntu ameze neza aba ari mu cyatsi kibisi, waba watangiye kurwara cyangwa se watangiye kwatakwa n'ikibazo cy'imirire mibi, ugahita ujya ku murongo mu muhondo iyo bitari byakomera. Hanyuma ugeze mu mutuku, ubuzima bwawe buba buri mu kaga, uba wageze kuri level yo hejuru cyane. Rero Nsengiyaremye ubu ngubu ari mu mutuku mu bijyanye n'imirire mibi. Nyamara mu by'ukuri umuryango ukubwira ko nta mafaranga bafite yo kwita ku bana. Urumva bafite abana 5. Mu by'ukuri iyo uganirije papa w'uyu mwana witwa Nuzwenimana Karaveri, akubwira ko umubyizi, kugira ngo babone umubyizi ari uko baba bagiye gukora guca inshuro, kandi umubyizi ni 1,000 kimwe. Ubwo iyo bagiye mu kazi nyine umunsi umwe babahemba 1,000. Rero kugira ngo utunge umuryango w'abana 5, namwe murimo muri 2, mukeneye kurya, mukeneye buri kimwe, noneho bikajyaho no kwita ku mwana, ubu udari buze no gukenera ibisa n'iby'abandi, kubera ko niba yenda mwahashye ibijumba cyangwa se imyumbati cyangwa se ibiryo bikomeye nk'uko mama we yabitangaje, ntabwo abikunda. Rero byaje kurangira n'ubijyanye n'imirire mibi, ageze mu mutuku, kandi ni bibi cyane. Ntabwo nyine umuntu aba amerewe neza iyo yageze mu mutuku. Iba imirire mibi cyangwa se ikibazo cy'imirire mibi gishobora kuba cyanamuhitana. N'umwana ubayeho mu buzima bubi, kuko uko nyine inda ingana urabona ni nini, uburyo bwo kuryama buramugora, ku buryo iyo aryamye nabi inda iramuniga ku buryo ashobora kudahumeka neza. Rero birangira mama we abana nawe haba ku manywa na nimugoroba. Nijoro rero iyo aryamye ahora amuhindukiza kugira ngo ahumeke neza, kugira ngo bataza kubyuka yenda ubuzima bwe abutamerewe neza. Nk'uko uyu muryango we ubwawo ubitangaza, nyuma yo kuva kwa muganga babuze amafaranga yo gusubira CHK nyuma y'amezi 2 bari babahaye, bamushyize mu rugo nk'uko mama we yabyivugiye, bategereza ko umwana apfa. Mw'abantu mwe muzajye mwumva, hari abantu hano kuri ino si baremerewe, bafite ubuzima butaboroheye. Bamugejeje mu rugo nyine kubera uko nta mafaranga bafite, nta kintu leta yabafasha, kubera ko bari mu cyiciro cya 3 nk'uko nabikubwiye. Nta nubwo bari buze kumufasha mu bijyanye n'imirire mibi ngo bamuhereze amata, bari mu cyiciro cy'imiryango yishoboye, kandi namwe murabona ahantu bari. Rero byaje kurangira bavuze ngo umwana wacu turamukunda, ariko byanze nta kindi twabikoraho, bamushyira aho ngaho nyine ngo bategereze icyo Imana izakora, niba ari ugupfa apfe, cyangwa se niba ari ukubaho gukira akire nk'uko nyine babyivugiye. Bacitse intege mu by'ukuri, nk'uko nawe wacika intege, ko ntabwo ari ibintu biba byoroshye kurwaza umwana ufite abandi ugomba kwitaho, nyamara akagira ikibazo nka kiriya. N'umwana uba utorohewe, kuko niyo ari kugenda ashobora kwikubita hasi kubera nyine inda. Urabona inda ni nini cyane, yagiye ikura gake gake, uko agenda akura nayo igenda ikura, ariko kubera Imana ashobora kubona ubutabazi.
iki kiganiro cyakozwe na Isimbi umunsi w'ejo nibwo Murungisabe cyangwa se owner wa Isimbi TV nibwo yatangaje ko araye mu bitaro bya Nyamata. Umwe mu bakozi ba King Faisal ubwo no bitaro by'umwami nyine byitiriwe umwami Faisal yamenyesheje ko bagiye kwita kuri iyo nasi kugeza akize neza. Ejo azajyanwa Faisal ubwo n'uyu munsi nyine. Karaveri se wa Yonasi amaze kumamagara ambwira ko ubu yamaze kwakira amafaranga yo kwita ku mwana we, ibintu byose ni sawa, ayo yose nayo kuvuza umwana. Ava ko hamaze gutangwa 1,150,000 ku abantu nyine bafashije uyu muryango wa Yonasi ndetse uyu muryango wa Karaveri nyine papa uyu mwana witwa Yonasi. Ngaye nguko rero hari umuntu nyine ugiye kumwitaho mu bitaro bya King Faisal cyangwa se byitiriwe umwami Faisal. Ubuzima bw'uyu mwana biri kugenda bimera neza nubwo yagize ikibazo gikomeye, ariko ubu ngubu bagiye kwitabwaho kugeza abonye ubuvuzi cyangwa se ubufasha bwo kugira ngo akire. Ngayo nguko rero Imana igomba guhabwa icyubahiro. Ngira ngo byashimishije uno muryango warubayeho ubuzima butari bwiza, ariko batangiye kubona ubufasha, abantu bari kugenda babafasha cyane, ibintu umuntu yakwishimira. Niba umeze neza wowe uzajye uhora ushima Imana, kuko hano hanze hari abantu batamerewe neza habe na gatoya. Ngayo nguko rero iby'inkuru tuzagenda tubibagezaho n'ubundi uko iminsi izagenda iza, nibwo tuzagenda tubahereza byinshi kuri iyi nkuru, ariko reka twizere ko uyu mwana agiye kubona ubuvuzi kandi ari buze gukira. Ngayo nguko rero ukomeza kugubwa neza aho uri hose, ibyirimo byose kandi bikomeze kugenda neza. Nyewe nicyo mwifurije. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Ukomeze kugira ibihe byiza kandi Imana ikomeze kubana nawe. Ciao, ukomeze kugira umunsi mwiza.